Shalom shalom, Imana ibaha umugisha. Uyu munsi turifuza kuganira cyane cyane n'ababyeyi. Ababyeyi rwose uyu ni umunsi wanyu. Turashaka kuvuga kuri teme ivuga ngo hisha umwana wawe mu Mana. Amen. Amen. Hisha umwana wawe muri Yesu. Reka rero dusenge. Mwami twongeye kuguha icyubahiro. Turi hano mwami kuganira n'ababyeyi igitare cyacu. Turashaka kugira ngo utwungure ubundi bwenge, utwungure icyo dukwiriye kuvuga, icyo dukwiriye gukora nk'ababyeyi mu gihe gisa nk'iki, mu gihe kiruhije, mu gihe kigoye, mu gihe umwanzi Satani yahagurutse. Turashaka mwami wongere ubwenge bwacu, utubwire icyo gukora, wongere ubwenge bw'ababyeyi. Ababyeyi benshi barananiwe, ababyeyi benshi ntibazi icyo gukora. Reka rero uzuganire natwe, uvugane n'imitima y'ababyeyi kuri uyu munsi. Hagira umubyeyi wumva igisubizo, ubona igisubizo binyuze muri iki kiganiro. Imana yabwe icyubahiro. Amen. Haleluya. Amen. Ndi kumva igifashwa kuri uwo mutwe w'amagambo tutaranavugamo. Amen. Rero ijambo twabateguriye kugira ngo tugendereho ni inkuru y'umuntu witwa Mose. Mose akaba afite umuryango yavukiyemo. Ariko n'abatsindiye gusome mu Kuva igice cya mbere, tubabwiriye ngo Kuva rimwe, igice gito cyo mu gice cya mbere n'akandi gace mu cya kabiri. Amen. Ngo hariho ababyaza b'Abaheburayo kazi, umwe yitwa Shifura undi yitwa Puwa. Umwami wa Egiputa arababwira ati, nimubyaza Abaheburayo kazi mukabona bicaye ku ntebe babyariraho, havuka umwana w'umuhungu mujye mumuhotora, ariko umukobwa abeho. Umurongo wa 17. Maze abo babyaza bubaha Imana, ntibakora ibyo bategetswe n'umwami wa Egiputa. Mose avuka, umukobwa wa Farawo aramubwira, maze abo babyaza bubaha Imana, ntibakora ibyo bategetswe n'umwami wa Egiputa, ahubwo bareka abahungu babaho. Umugabo w'umuryango wa Lewi aragenda arongora umukobwa wa Lewi. Uwo mugore asama inda abyara umuhungu, maze abonye ko ari umwana mwiza aramuhisha amezi 3. Ananiwe guhora amuhisha, ohera akato agapfundikiye mu ntamyi, agasiga ibumba n'ubushishi, ashiramo uwo mwana agashyira mu rufunzo rwo ku nkombe y'uruzi. Mu magambo make, Mose rero yaje kwirokoka. Ariko muri uko kurokoka rero twaje kwibaza, dusanga bihwanye n'iki gihe. Ariko Imana ishobora kukwigisha nk'umubyeyi ugahisha umwana wawe, nubwo hari ibintu biri kubica hanze, nubwo hari ubutumwa bwatanzwe na Satani. Iyo mirimo yenyine ngo ni kwica abana, niyo mirimo ya Satani, nibyo tegeko yatanze. Nk'uko mama bivuze, tugeze mu bihe bikomeye cyane, mu bihe bigoye ababyeyi, bihe biruhije ababyeyi benshi, ndetse bamwe bari mu gahinda kenshi kubera abana. Rero hano tubonye umwami yatanze itegeko. Navuga ngo muri kino gihe Satani azi ko asigaje igihe gito, yatanze itegeko ryo guhotora abana bacu, guhotora abatineja. Nubwo habaye iryo tegeko ryo guhotora, nifuzaga ko tuvuga cyane ku mubyeyi, nyina wa Mose. Nta nubwo bamuvuga izina, ariko baravuga nyina wa Mose. We amaze kumubyara, ikintu yakoze, iryo tegeko yari azi ko rihari, iryo tegeko already ryari rimaze gutangwa. We aravuga ngo abona ngo umwana ni mwiza cyane. Sinzi uburyo urimo urareba umwana wawe. Ese uramureba nk'uwenda gupfa cyangwa uramureba nyine ukaba muri babandi? Kuko ababyeyi bari benshi muri icyo gihe babyaye abana b'abahungu, bose barahotowe, bagiye bahotora. Ariko havuyemo umubyeyi umwe ureba umwana we abona ko ari mwiza. Nabonye imbaraga z'umubyeyi. Iyo umubyeyi yahagurutse akiyemeza ikintu, Imana iramushigikira. Kubera ko nyina wa Mose yiyemeje, aramureba abona no kubaho. Aravuga ngo uyu si uwo gupfa, nubwo abandi bari bupfe, uwanjye ntabwo ari bupfe, uwanjye ngomba kumuhisha. Aramuhisha ayo mezi 3. Sinzi wenda abawe igihe ubahishe, hari ibyo wagiye ubarinda, hari ibyo wagiye wenda, hari igihe uba ufite abana uracyabafiteho control, uracyabahishe mu nzu, uracyabahishe mu kubima impushya. Ariko hari ahantu uzagera utakibasha kubima uruhushya, utakibasha kubahisha mu nzu, utakibasha
kujyana nabo hose. Ibyo bihe rero nibyo mama nyina wa Mose yagezemo, ibyo bihe by'amezi 3. Sinzi ibyo bihe wenda wowe bishobora kuba ari imyaka runaka, ariko abana bakaba bageze ahantu utakibasha ko kugira control ku buzima bwabo. Ariko ntiyarekeye aho, arangije ngo amubohera agatebo. Ako gatebo njye navuga ko sinzi nka mama bije uburyo gatete. Agatebo muri make ni presence y'Imana ariko mu buzima bwacu nk'ababyeyi n'imiryango yacu, tukamwigisha binyuze mu nzira z'incamake. Buri mubyeyi wese amenya urugero umwana agezemo, agashakisha uburyo abikora. Mu by'ukuri nta mubyeyi yanga umwana we, keretse yatewe n'ibindi bintu bimuteye. Uribaza ko umwana umukuza mu gatebo kitwa kumenya Imana. Icya kabiri, ukagerageza kuganira nawe muri ibyo bintu ari kubaho. Tubwira abana bacu twabwira Imana nkaho wagira ngo iri kure, Imana irakureba, Imana izakwica. Urabona Imana izi deja periode arimo, kuko iyo Imana idashobora kujyana nawe ikamuherekeza muri iyo myaka afite. Ariko nkaho umubyeyi ukamubera nka coach, urabona nyina yafashe igihe cyo kumuhisha kwawe rero cyaba ari nko kumuhisha, umuhisha ibiri kuba hanze, umuhisha mu kumurinda. Hari igihe umubyeyi ari kumwa. Yego twaramenye ko isi ishaje, natwe ubwacu biratugora tubura abantu bakuru. Tekereza umwana nibwo akibuildinga character ye, wamusize ku ishuri ari bwete ari mu rugo yigataha, ariko wamuretse ntabwo urimo urakora ikintu cyitwa kumuhisha no kuvuga ngo uramurinda, sibyo? Uramurinda ukamubwira, ukagerageza kumenya abari kugendana nabo ni bande. Kumuhisha ni ukumubwira hariya ari danger, si uko bitwara. Kumuhisha arimo kumubwira ngo rekeraho gukora ibintu ntabwo bijyanye n'umwana w'Imana. Kumuhisha ni ukumubwira identite y'umwana, ukamubwira iwe umwana wavukiye mu gakiza, ugakomeza kumubwira uwo ari we. Bityo rero hamwe n'amahirwe y'Imana ukamugisha kuyishakira no kumenya Imana ku giti cye. Nicyo kibazo tugira. Agatebo rero n'ubwo buzima bwose bukubiyemo kuganira nawe, kumwereka Imana nk'icyerekezo nk'umubyeyi, nanone ukamuhishira muri ibyo bintu arimo. Hari n'ababyeyi barekura abana babo, umwana atangiye kumunanira agakoresha force, akamutuka akamurekura, nta kumuhisha kuba kukimuri. Mentalement mu bitekerezo utangiye kumwereka n'ubundi uri mubi, n'ubundi narakubwiye utangiye utyo na runaka nuko byagenze. Icyo gihe ntabwo urimo kumuhisha, ahubwo uramubwira yego hariya wabyishe none ukosora gutya. It is too much. Gabanya kureba biriya, kuko amaso yawe niyo mboni y'umutima wawe, sibyo? Muri sanse zose ugashakishwa muba hafi, ukamuhisha udoda, sibyo? Udoda kagatebo. Bibiliya yatubwiye ngo yagasize ibiki n'ibiki. Ni ukuvuga ngo yagiraga attention, akavuga amazi ntazinjiremo, amazi ntazinjiremo ngo wenda azinjire mu gatebo noneho Mose apfe. Tekereza yamuciye mu kantu. Iyo ari umubyeyi ufite resiyari ari kumushyira mu kintu akamunyana ngo genda. Twebwe rero agatebo kacu ni Imana. Ubuzima ugomba kumuba hafi, nubwo yakunaniye, kuko hari umubyeyi ashobora kuba arimo kutureba avuga ati byararenze amazi. Ushobora nanone kumuhisha mu kumukosora, kumuhisha mu gukusanya, kumuhisha mu kumubwira ajya muri kava y'Imana. Birashoboka ko wakongera ugakira. Rero numva mu magambo make aricyo twakora. Ni ukuri ababyeyi dufite akazi katoroshye, ariko hejuru y'ibyo hari Imana yabaduhaye. Imana iranatwizera, rega yaranatwizeye, ibashira mu maboko yacu bw'umugambi ibafiteho, ibanyuza mu maboko yacu kugira ngo tubafashe. Kuko hano ubona uburyo nyina wa Mose nyuma yo kuboha agatebo agashira mu mazi akohereza, ntabwo byarekeye aho. Yasabye mushiki we, yakomeje arakurikirana, amenya amakuru, amenya agatebo karagiye naho kaganye naho kageze. Rero tumenye amakuru, tugire amakuru, dufate. Ntabwo tubarinda ko izo mbaraga ntazo dufite, ariko hari inshingano twe dufite nk'ababyeyi, kuko Imana yabashize mu maboko yacu kugira ngo tubarinde, tubigishe, tubaganirize. Ahasigaye dukomeze tumenye amakuru, dukomeze tugerageze kuvugana nabo, tukayamenya amakuru muri kwa kuganira nabo, tukamenya amakuru muri kwa kumenya abo bagendana nabo, imico yabo. Ibyo byose ni muri rwa rwego rwo kuvuga ngo no sinde kure. Hari umubyeyi ubaza ati aha ndabizi se,
ugasanga ati ibyanjye byararenze mbese asa nkaho yarekuye oya don't give up hano tubona nyina w'umunsi nk'umubyeyi atigeze arekura yararebye abona ni mwiza arareba aramuhisha amezi atatu agezeho byanze amubohera agatebo nyuma yo kumubohera agatebo akomeza akurikirana agatebo aho kagiye gira amakuru komeza ukurikirane ntugivinge up nturekure mpaka kugeza igihe umwana ageze muri destiny hari byinshi bibakurura ariko niba satani yaratanze itegeko niba satani yarahagurutse ahagurukira guhotora urubyiruko guhotora abana bacu natwe reka duhaguruke nk'ababyeyi ducane ibicaniro tubasengere tudahwema dusenge ariko ntibigarukire mu gusenga gusa ahubwo dukomeze dukurikiranire hafi amakuru tumenye aho ibintu bigeze tumenye aho bageze tumenye challenge bari guhura nazo dukomeze tuganire nabo ni muri ubwo buryo uzaho tumenye aho bageze nahise n'imikino ya ana byara Samuel we amaze kumugezayo ngo yakomeje kujya mudodera agakanzu kajyanye n'igihe agezemo haleluya imana iduha ubwenge kugira ngo tumenye imana ageze mu kihe gihe niki ishobora kumudodera yamujyanye ku mutambyi uvuga ngo yari yamutegetse ahantu ariko yakomeje gukora sigara hageze kumudodera igera hano iyo namuhaye ubushize ni ntoya mbese ushobora kuba arimo kutureba uvuga uti nimuvuge mwebwe ko bitaragera habi ariko imana ishobora kugutegura n'abo bantu bameze nk'aba babyaza ibyari kumuhotora byari byinshi kiriya gihe icyo gihe umwana watambutse byari kumuhotora byari byinshi ariko imana yamusigaje kubera ko yagusigiye ayandi maboko abarinda nka kuriya bababyaza baje bakabesha Farawo n'imana ishobora kumurinda jamais trop tard kandi icyo tugusabira strategie mama Françoise aduhaye ni nziza yo gusenga reba quality time n'umwana wawe uvuga uti umuhe mwanya ushobora kubona reka nsengane nabo nkari mu cyumweru buri munsi bagiye kuryama ngiye kubasengera amasaha aragoye nzayasengana nabo mu gitondo uko biri kose kubw'urukundo ukunda abana bawe ntukabure umwanya wo kubana nabo nubwo ufite akazi kenshi nubwo hinduranye uvuga uyu munsi ni papa basengera umwohereze niba adahari wewe birashoboka imana yaguhaye byuzuye waba ufite umugabo utamufite imana yaguhaye byuzuye abo bana bari mu mugambi w'imana kandi turabizi ntitwirengagisha ko ababyeyi bababaye hari umuntu ushobora kureba akavuga ati no ntibishoboka agiye byararenze icyo tugusabira ni uko utamurekura ongera kandi udodeshyiraho utundi twondo kurikirana fata umwanya telefoni nubwo yagututse nubwo adashaka kwitaba nubwo ataguhaye respect niyo washakaga umwana wawe n'umwana wawe ufite inshingano bakoresha ikinyarwanda cyiza inshingano dufite inshingano zo kuhaba imana igakora ibyayo kandi tukagira no kwizera kuko umukiranutsi azabishaho no kwizera niba twizeye imana twe twateye imbuto hari igihe kimwe imana yambwiye ijambo ryawe turambwira ati mwe muzi ko ari igihe gukuza abana banyu mwe murabyara mukabiba Pawulo yarabivuze en comparaison no kuvuga abantu bavuga ngo cyangwa wa Pawulo ungati wa Pawulo hari n'igihe n'ababyeyi tubikora uyu mwana wawe umugabo akavuga ati n'ubundi umukobwa wawe n'ubundi umuhungu wawe yabaye ikirara urumva umwana mwiza akitirirwa se umubi nawe no muri ahantu biri mu migani cye byaranangaje ariko twembi dukwiriye kugira ubwo burimo imana niyo ikuza ikavomera igatereka ikintu twarangirizaho ni uko twafashe urugero rwa nyina wa Mose tumubona uruhare rukomeye mu iterura yagize uruhare rukomeye mu iterura kabisa tubona uburyo yabaye fighter noneho ujya ku mavi dufite imana mu ijuru ibasha guhindura dufite imana mu ijuru yabaduhaye ahasigaye wowe ohereza isengesho uvuga uti imana dore mushize mu biganza byawe ndamuguhaye kandi utitirize ukomeze utitirize kugeza igihe imana izazana ubutabazi kwari ukuvuga ngo ababyeyi dukanguke ntidukangwe n'iryo tegeko ntidukangwe n'ibiri hanze ntidukangwe n'ikiri hanze twumve ko n'abana bacu bari oblige yo kubicamo ahubwo twumve ko natwe dufite inshingano zo gukora uruhare rwacu nk'ababyeyi bacu nkatwe ababyeyi noneho dufite neza nshingano zo kubagira ku mavi tukabasengera tukabingingira tudahwema ikindi babareke bajyane n'uruzi niba wari uzi ko wajishe ukaba uzi ko washyizeho utwondo ababyeyi banjye finama ndayibonye hano ureka urwo ruzi rumutware hariya hari icyangombwa ni uko washyizemo imana agira ngo rero dusenge turumva
hari ubutumwa dutanga kandi duhamugisha nagira ngo dusenge twerekeze ibiganza hariya Uwiteka Imana wakoze tuye gushimira umwanya mwiza wari kuduha mana wakoze kudushoboza kugira ngo tuhagere twibutse uburyo warinze Mose twibutse uburyo wabanye na nyina wa Mose igihe kitari byoroshe Uwiteka Imana ibiri guhiga ubyaro rwacu ni byinshi natwe ubwacu ntitworohewe ariko ushimye ko twakumenye duhagaze muri wewe muri urwo ruzi Imana turaboha ubutero bw'abana bacu Imana tushizeho ibisabwa byose ibyo watwigishije Imana twabonye reka Imana yacu abana bacu bajye bayirahira bavuga ngo Imana y'ababyeyi bacu tuyibonye muri iyi sezon ariko mbere na mbere reka tukubera amaboko tukubera akanwa tukubera ibikoresho nk'ababyeyi turasaba ababyeyi bananiwe bari gucika intege Imana bakomeze bongere ubibutse ko ari wabahaye abana benshi bakirira bagishaka bavuze Mana ubigishe ubahe ubwenge ko ari we tangiro ry'ubwenge no kumenya kose Mana uduhe kubiba kuvomera gutera nawe ukuze nk'Imana turabaguhaye kuko bari mu murima wawe ahandi Mwana ubajyane mu ruzi rwawe aho bishakira bagire mu biganza byiza aho twe tutareba kuko bari mu mashuri tuba tubona aho bari Imana ntabwo tubizi ariko icyo tuzi nuko twabigishije wowe Imana rero twaberetse Mana ntuzakorwe n'isoni dusabiye kwizera ababyeyi bose bari hamwe uhoza amarira bari kurira warabivuze ngo ni ukugira ngo mugire urubyaro rwejejwe turasinze Mana urwihereze twe turi ibikoresho byawe turasabye ngo utere amazi utere imbuto Mana ukuze uvomere kuri izina ryawe Mana bw'icyubahiro cyawe urakoze ko natwe wadushoboje ko twageze hano kugira ngo ubwoko bwawe bufashwe kandi bukomeye mu izina rya Yesu Kristo dusabye kwizera.